bavuga ko bapfunyika cyangwa package mu bikoresho bitangiza ibidukikije mu gihe bituruka mu mahanga biza muri plastique byaba bifunze mu macupa cyangwa amashashi abifunze. Basanga rero badashobora guhangana nabo ku isoko, bikaba bifite ingaruka ku nganda zabo, aho bamwe bavuga ko ahari bashobora kujya hanze kugira ngo nabo binjize ibisa n'ibyo. Basanga niba ntacyo bitwaye nabo bashobora kubikoresha. Ikindi kibazo nari mfite ni ikijyanye n'abaturage uyu munsi bishimira imihanda itandukanye hirya no hino mu gihugu ihuza uturere, ariko abakora iyi mihanda minini ya kaburimbo ntabwo bashyiraho rigori cyangwa inzira z'amazi zigera mu gishanga, amazi akajya mu ngo z'abantu cyangwa mu mirima, aho usanga rimwe na rimwe bisanga batuye mu manegeka kubera igikorwa remezo cyaje. Ndabashimiye kwa Perezida wa Repubulika. Icyambere kitari n'iki ikibazo uvuze inganda n'abacuruzi n'iki. Ikibazo cya mbere dufite ahubwo nta nganda dufite. Niba twubakaga inganda nyazo byadufasha ibintu ntibigomba tukagabanya ibiva hanze, bimwe bikaba biri hano cyangwa twe tubyohereza hanze. Aho niho nahera bashaka uburyo byakorwa, kuko hari ibintu byinshi bishobora gukorwa mu gihugu byanajyanwa hanze cyangwa byakoreshwa mu gihugu bidakeneye plastique. Niba naho twaharebaga cyane tukagabanya, ariko kuri ibyo bindi ubwo busumbane buzanwa mu bacuruzi n'ayo mategeko ya plastique, ngira ngo bigomba kuba ikibazo cya mbere bikorwa nabi cyangwa bikurikiranwa nabi. Icyo kibazo kimaze igihe ndibuka ko kigeze kuganirwa, abantu bagifatira ingamba z'ukuntu, ntabwo ubwo bitumye nibaza aho byahereye, kuko ikibazo cyaraganiriwe cyagomba gufatirwa ibyemezo, ariko ejo nzabisuzuma numve neza uko bimeze. Ejo dufite cabinet meeting rwose, ndumva nzakibaza abantu rimwe bakansobanurira. Hari uburyo bugomba kuba buriho ibintu byakorwa cyangwa bikaringanizwa bitahutaje cyane abakorera mu gihugu kurusha abakorera hanze bazana ibintu. Hagomba kuba hari uburyo. Ntibivuze ngo dukwiriye kurekura noneho, kuko nabyo uko byari bimeze twasanzemo harimo akamaro kanini, harimo inyungu nini ibyo kuvanaho za packaging ibintu bya plastique. Ariko abantu babisuzumye neza bashobora no gushyiraho ingero zitandukanye, ibintu bimwe byakorerwaho cyangwa uburyo byakorwa bikagabanya ubwo bukana bw'abantu batakaza imari kubera ko ibiva hanze nabyo bikwiriye kuba bifite uko bireba, babyongeraho amafaranga kubera iyo mpamvu, kugira ngo nkuringanize n'uwo mu gihugu wishyura ibirenze kubera ko we yabikoreye mu gihugu. Byose ushobora kubishyiraho rwose tax, ari ukoresha hano nta bundi buryo agomba gukoresha plastique, nashyiraho tax. Ariko byagera kubivana, uzana plastique ayivana hanze nko kuba kabiri. Ibyo byose birashoboka. Hari uburyo bwinshi umuntu yagenda bisuzuma akabiringaniza kandi udatakaje icyangombwa cyo kuvuga ngo tugomba kugabanya plastique, kuko bimaze imyaka 20 kugira ngo bya plastique mbikora. Ntaho mbona byahungabanije igihugu mu mikorere cyangwa iki, nubwo bigomba kuba bifite abo byagiye bibangamira.
ibyo rero byakosorwa. Hanyuma ikindi cyari iki iby'imihanda urumva ni nk'ibyo nabyo ni nk'ibya parasitike wari uvuze. Imihanda ubwo impamvu abantu bakora batyo nabi bituzuye bikangiza ni ukutabikurikirana, kandi nitwe bigomba kuba biturukaho, kuko ari ugiye gukora umuhanda, umuntu wa mbere utanga ibigomba kuzuzwa n'inde? Ni twebwe dushaka imihanda. Niba twarabitanze hariho cyangwa hatariho uburyo bwo gutwara amazi, ikibazo ni icyacu. Niba twarabitanze nabyo uko bakora imihanda tubifite, umuntu akazaza akavuga ati umuhanda mwanshinze narawukoze nararangije nimunyishyure, bakamwishyura akagenda batabikoze, ni twebwe, ntabwo ari abakora umuhanda. Ubwo ni ikibazo cyacu kigomba gukemuka nacyo byanze bikunze. Uzampa ingero gusa zimwe nakuzimpe, kuko ibyo byombi ndashaka hari inama y'abakuru ba minisitiri ejo hari urugero nyakubahwa perezida wa repubulika, umuhanda Kigali Bugesera, abaturage batuye munsi kandi ubona ko hari amazu afatika abantu bubatse neza, ariko hari za ruhurura ziza zitangira ari umugende w'amazi bikarangira bibaye ruhurura, abaturage basabwa kuhimurwa, leta batangira gutanga ingurane aho kugira ngo ibe yarayoboye amazi agera mu gishanga. Icyo kigomba gukosorwa, byo nabyo byanze bikunze. Thank you, Mr. President. Diva, RBA. Maybe I'll try to shorten my answers so that we don't spend the whole day here. Murakoze nyakubahwa perezida wa repubulika, nitwa Divin Uwayo nkorera RBA. Nifuzaga kubabaza ubushakashatsi bwa 14 bw'urwego rw'igihugu rw'imiyoborere. So while I want to shorten my answers, shorten your question. So that we can have more people. Yes, Excellency. Nari nkomoje ku bushakashatsi bwa RGB bugaragaza uburyo abaturage bashima cyangwa banenga inzego z'imiyoborere zitandukanye, aho bugaragaza ko bashima urwego rw'umutekano ku kigero kirenga 90%, ariko byagera ku rwego rwa service runihariye igice kigera hafi kuri 50% by'umusaruro mbumbe w'igihugu ugasanga nicyo gice kinengwa cyane, haba serivisi za leta haba n'iz'abikorera, kuko hamwe urwego rwa serivisi abaturage ubwo kandi namwe murimo nawe urimo n'abandi komeza. Hanyuma nyakubahwa perezida wa repubulika, twifuzaga kubabaza, musanga habura iki ngo imitangire ya serivisi haba mu nzego za leta n'iz'abikorera ibe myiza kurushaho, dore ko ari urwego rufashe runini mu cyerekezo cy'iterambere ry'igihugu? Icya mbere, abo batanga serivisi mbi bagomba kwiga kubwirwa kunoza serivisi batanga. Icya kabiri, abanyarwanda muri rusange mukwiriye kwanga guhabwa serivisi mbi ukayishyurira, ukagenda utanavuze, ugomba kubyanga. Icya gatatu, ni mwebwe kugira ngo tumenye amakuru habeho accountability. Nawe umunyamakuru bishyire hanze ubimenye, ubuti bari bamaze kutubwira umuhanda, urugero umuhanda aho ibintu byiza, amazi yangiza umuhanda, yangiza amazu, n'icyo ubwo ni urugero. Nawe ubutaha serivisi mbi uwayiguhaye ninde? Ahangaha ukavuga ahangaha batanga serivisi nabi, ibe ni nk'umunyamakuru, ariko murabitinya, murabiceceka mukabihisha, cyangwa mugashyiramo abo mufitanye amasinde gusa, abandi mukabihorera. Hari abo mutavuga, mukavuga ababoroheye cyangwa ababangamira ku bindi, ariko mukwiye kubishyira hanze uko bimeze.
hanyuma cya kane inzego za leta zigomba kubikurikirana nazo ndetse ubwazo kuko zirimo nabwo zitabikurikiranye nabwo bafite abababaza ubwo bakwiye kubibazwa ariko ikibazo cya serivisi mbi cyo ntigikwiriye kwihanganirwa n'uwo ari we wese ariko ndakubwira ntabwo ari hashize igihe kinini mpora nabyo haribwo nahuye nabyo kera no mu nteko kera twagiye mu bintu bya what was it national dialogue kera abantu bazahamagara abantu bakora bafite amaresitora bafite ibikingo baze bagaburira abantu bari bageze ku 1000 mu gitondo turakora neza akazi ugeze ku lunch tugira break nagiye kuyifatira ahandi nagize amahirwe kutayifatira ngarutse mu afternoon nsanga barambwira harimo n'abayobozi harimo n'iki bose bamwe babajyanye za ambulance ziraho zitunda zijyana abantu mu bitaro ndabihorera ariko ugasanga nta n'uvuga ati bazanye ibi bintu bamukurikirana ibibazo ndetse habaho guhura kundi aho ngaho bakagarura wa wundi bakaba ariyo baha ngo atange serivisi zo kugaburira abantu urumva biri muri twe ntabwo ikibazo ari cyaba abandi batanze serivisi mbi gusa ariko n'abo bazikoreye nabo arishyura akagenda na vuba abantu benshi ngiye mvugana nabo bakakubwira iriya resitora bakakubwira izina ejo bundi twagiyeyo twese uko twari 7 none 4 twese twararwaye na 2 bari aho bari ku standby bategereje kurwara ugasanga ni ikiganiro gusa byahereyeho hashira icyumweru kubera ko aho hantu hari ukuntu wenda hagezweho cyangwa bahavuga neza ukumva ngo basubiyeyo ntabwo serivisi mbi yacika kandi muyishimiye bize wowe wahora usubira ahantu baguha serivisi mbi ukishyura ubwo butishimye se ni ikibazo kinini mujye mukishyira hanze mu kiganire mu kivuge uko kimeze mureke ku serivisi mbi kwiye kwangwa period ikavugwa ikanengwa abayitanga bagakurikirana kurusha gusubirayo baguhaye serivisi mbi. Next question for Sam. Thank you, Your Excellency. Short. Thank you. My name is Sam Karenze. I work for SKFM. My question is about Rwanda and the Arsenal deal through Visit Rwanda initiative. Arsenal. Oh, we won last night. Did you see it? I'm also an Arsenal diehard good. So, what is the problem? After 8 years working with Arsenal through Visit Rwanda, they recently announced that they won't be renewing the contract. Your Excellency, what's the reason behind the decision of not renewing? And if you can tell us about some news allowed that. 8 years is not a short period, I think you understand. Sure. I mean the news around that the decision is this one, I got your point. A result of pressure from European countries but we still have. We have Atletico Madrid, we have PSG. These are European countries. They are based in European countries.
So that can't be the issue. But the issue is when maybe sometimes, while for me, and I will continue, it has nothing to do with the contract. I will continue being Arsenal fan, of course. I even go and watch in their stadium football when I have time and so on. But a partnership like that one we had been having for 8 years is a commercial partnership. A commercial partnership can be reviewed on different grounds. Either party may say, I'm not, because it has to be, it was being negotiated every year. It has to be negotiated every season. I mean, not every year. We agree, let's say we negotiate it like today. Maybe it goes 2 years or 3 years. And then you have another one, whatever period people have agreed. It could be a renewal every year. It could be renewal every 2 years or 3. So the reason for renewal is to look at whether new conditions demand different things from either party. I say, no, from my experience for the last contract, we didn't get so much in this area, and we can't be paying for it so much. And the other side could say the same. Can we adjust it like that? So in fact, particularly this one, there was a negotiation that went on. There are adjustments to be made in the contract. And our people and theirs disagreed on a particular thing and said, no, we can't have this instead of this, or which you have been having, or which you were demanding to have. And reached a point where they said, okay, instead of disagreeing too much, you may find another partner who will satisfy you if you don't want to listen to our demands. This is really what happened. I know why maybe the politics you are referring to. So you remember again. I think you should learn many things from what we go through. You remember, even now I don't think they have stopped. You remember DRC went to UK and was repeatedly there complaining about our partnership with Arsenal, and saying, no, you can't do that with a country that is, kinds of things, telling them stories like that. They went there from the beginning of this conflict. They repeatedly made it an issue. Actually, they also went to PSG. It's not just... So it didn't work. People explained and we continued the partnership. And it was during that time that we even had more partners. You remember Atletico Madrid came later. What is interesting, when it failed, when the DRC efforts failed, they started looking for clubs to have partnership with. So, yes, that's exactly what happened. If you saw, I think I saw a game yesterday or the other with the Monaco, somewhere on the sleeve they have D something. Yes. So you can see you are attacking a partnership and you are saying this, When you fail, you go looking for a similar thing.
So, which shows really they were doing it just to malice Rwanda, not because there was anything wrong with this partnership. Unless we want to overstretch it and assume that among the people who have the influence or who are part of the authorities to decide were Tottenham fans. So you can understand they would want to kill this one. So that is what happened. There's nothing dramatic about it. But at the same time, by the way, if this partnership doesn't work, it means we have opportunity with this money, because it is commercial, we are paying, to open up for another partnership somewhere else. You've seen how we've been even going to, as far as the United States, we are having beautiful partnerships with the NFL, with the NBA, and more will come. Yes. By the time we realize, we are into many other partnerships. Thank you, Mr. President. You've given us more than 2 hours. With your permission, we can take 3 more questions. Let's see here, take some bonus. Oswald. Thank you so much, Your Excellency. Murakoze cyane. Ndagira ngo mbashimire kuri uyu mwanya mumpaye. Sinzi niba mwarabonye raporo yasohotse ivuga ko mu mwaka umwe 2024-2025 abantu basabye akazi bari 1,100,000 birenga. Akazi gahabwa abantu 3,000 gusa. 3,000 kuri 1,100,000. Bitatu bigomba kuba ariko byaragiye mu kampani imwe cyangwa ebyiri. Ntabwo nibera ko birakireye. Noneho mu mpamvu zimwe zibitera, inzego za leta zimwe zishyira ku isoko imirimo zigakoresha ibizami, abantu bagatsindira akazi ntibabashyire mu myanya. Hanyuma abavuga ni mu nzego za leta. Yego, mu nzego za leta. Inzego za leta hakwiye kubamo n'abakeya kurusha abo ngabo. Hakwiye kubamo bakeya kurusha 3,000. Leta bose barajyamo bashaka iki? 1,000,000 urayishyira muri leta igihe ikora iki? Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ikibazo ntabwo ari uwo mubare w'abakora muri leta, ahubwo abo bavunika bakora ibizamini ntabwo bose babikoze n'abiyandikisha basaba akazi. Ababikoze ntekereza ko bagera muri 500. No kugira ngo baringanize. Ariko harimo imvune, hari abakoresha ibizamini wenda nko mu karere kamwe ka Nyagatare, ugasanga ikizamini kiri kubera i Musanze. Hari n'umudepite ejo bundi wavuze ati kugira ngo duce intege abo basaba akazi bakina, hajyaho amafaranga ku bashaka akazi. Ibyo byo ni mismanagement, ni imikorere itariyo. Ibyo nyine babishyira ku murongo, ibyo bishobora gukosorwa, ntabwo ari ikibazo kinini cyane. Hanyuma ikindi Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ibirebana n'insengero, abanyirinsengero basabwe kugira ibyo bavugurura, barabivugurura bashyiramo amafaranga, nabyo bigiye gusaza zitarataha. Iyo bibagewe nta nsengero nafungura n'imwe. N'ibyo dukora tubikora nyine byose kugira ngo abantu nayo insengero muri development, muri ibi byose twavugaga intambara ziri ku isi na survival y'igihugu, insengero zifitemo uruhare iki? Nazo ziratanga akazi se? They are just cheating. Abenshi they are just cheating. Ariko mubahehe mwebwe? Ngewe ibyo mbona ko ari abantu huzuyemo ububandi gusa, kurwana n'ababandi bari mu churches nabyo nta mpuhwe mbifitiye na busa rwose. Ariko mwebwe abakoroni barabarindagije, namwe murarindagira. Ubu ibintu twirwe tuganira ibintu bya church, ibisengero, wagiye mujye guhinga, mworore, mujye gusenga nushaka usengere kuri telefone.
Yes. Ibyo churches aho byaturutse ntuhazi, churches ziri ahantu hose ziri ahubwo ndetse buriya nuko dushaka gushyira ibintu mu kuri, ntitudashaka guhutaza abantu, tugira kwigisha naho hafunzwe nke. Ikibazo kirimo nyakubahwa perezida wa repubulika kubera hari uturere tumwe zifunguye, abaturage baturuka mu turere aho zifunze bajya gutera umubyigano. Naho tuzazifunge ahubwo. Yes, aho ziri ubwo tuzazifunga bajye basengera mu rugo rwose. Iri senga abanyafurika mwara niba munyina ikindi kibazo kimwe kirebana n'inyambo. Ejo bundi mwagabiye Emile wa Katari inyambo. Albert Rudatsimburwa twaza tuganira avuga ati birakwiye ko inyambo zishyirwa mu murage w'igihugu ku buryo buri official. Ibyo bintu mwese mubitekerezaho bizakorwa ryari? Muzabitekerezeho mwebwe. Muzabitekerezaho mubikore. Njye mfite inyambo ndazitunze ndishimye, uko muzazigenza migirire gute ibyo birabareba. Yes, njye nzatunga ngabe nishime nyambo ko ari amateka yacu se. Mwe mukora akazi ko ibyo birabareba muzabishyiremo. Ngewe ntabwo ngiye kubishyiriramo kubera ko ndi umworozi. None se ntufite uko communicating na leta? Mwe muzabikurikirana ibyo birabareba. Marcusi, next, Bloomberg. Kuba perezida wa repubulika, biriya abantu mwagarutseho nyakubahwa perezida wa repubulika muri iyi minsi, ahubwo nyuma ya covid biragaragara ko intambara zishingiye ku kwigwizaho imitungo zongeye kuba nyinshi. Ingaruka zimwe za hafi ni uko ibikomoka kuri peteroli birimo guhenda, ibihugu nk'icyacu bidakora ku nyanja ndetse tukaba twinjiza byinshi birenze bisohoka. Cost of living nyakubahwa perezida wa repubulika irimo irazamuka. Nkaba mvuga nti ko bigaragara ko ibyinjira mu gihugu birimo bihagera bihenze, ibikomoka kuri peteroli bigahenda, mu kubigura umunyarwanda ku isoko ibiciro bikaba bitoroshye. Ingamba zibacyuho za leta y'u Rwanda zo mu gihe gito cyangwa se ku buryo burambye zaba ari izihe nyakubahwa perezida wa repubulika? Usibye ibyo bibazo biriho kandi bimwe byumvikana tugomba guhora dushakira umuti, reka tubanze tunahere gusubiza amaso inyuma urebe aho tuvuye n'aho tugeze. N'ubukungu actually buhora bukura buri mwaka. Ubu turi mu ba mbere ku isi bafite ubukungu bukura, nuko ari igihugu cyangwa ari ubukungu bukeya gusa. Ntabwo ari igihugu kinini, ntabwo ari ekonomi nini, igihugu gitoya, ariko ubukungu bwacu buhora bukura buri mwaka. N'umwaka ushize n'uyu nguyu biragaragara ko turagenda tujya hejuru iteka ya 7.7%. Ntabwo ukwiye kwibwira ko biva ku busa. Niyo urebye n'imibereho y'abaturage mu myaka 20 ishize yakomeje irushaho, abaturage umubare wabo uriyongera, ariko n'imibereho yabo igenda yiyongera, byaba buhoro gato, byabaho byihuta, ariko biriyongera, ntabwo bisubira inyuma. Ibijyanye rero n'ibyo bijyanye n'ubukungu ku buryo bw'ibyinjira ibisohoka bavugaga,
ingamba ya mbere ni ukugira ngo ibyo twohereza hanze birute ibyo tuvana hanze, nibyo byatuzamurira ubukungu kurusha, tugatubura agaciro, tugatubura n'ubwinshi bw'ubukungu. Izo nizo ngamba. Buri kintu cyose dukora biva mu bintu byinshi bitandukanye. Iyo ugiye kureba no mu bukerarugendo, igihugu gisurwa, abantu bava hanze mu mwaka nyirango ushize barenze miliyoni n'ibihumbi 300 cyangwa 400, amafaranga avuyemo arenga miliyoni 600. Ibi byose ni ibintu dushaka ko bikomeza gukura, ariko birakura harimo ikibazo cyo kirahari kijyanye nuko ufata ibyo ufite ubu ukabigereranya n'ibyo ukeneye ubu, usanga ikinyuranyo ari kinini nyine. Ariko niyo mpamvu abantu bagomba guhora bakora uko bishobotse ku bintu byose. Rero guteza imbere inganda, guteza imbere ubucuruzi ndetse bw'ibiva hanze bukaza bwubaka ibyo dukora mu gihugu. Hari ibintu byinshi tumaze kunyuramo byari bikwiye kuba bitwigisha uko dukwiriye kuba tubikora. Icyo navuga rero ni ugukorana, ni ugukorera hamwe, kugira ngo abaturage n'abatwumva bumve ko ingorane zo zirahari, ariko inzira irahari yo kuzivamo, kandi hari ibikorwa bigereranyije ndetse n'ahandi usanga turi mu ba mbere bagenda bagerageza gukora ibishoboka. Twabonye intumwa z'i Burundi mu gisirikare n'iza leta zitabira ibikorwa byabereye n'aha ngaha. Ejo bundi tubona impunzi z'abarundi zitaka ubushake zisubira i Burundi. Abantu bakavuga ati se haba hari umubano muri iyi minsi cyangwa se ibiganiro byihariye kugira ngo imipaka yongere ifungurwe yo ku butaka? Murakoze. Nta gufungura imipaka iracyameze nk'uko yari imeze, nta kirafunga. Ariko twebwe na mbere hose no gufunga kw'iyo mipaka nta uruhare u Rwanda rubifitemo at all. Abarundi nibo bahisemo gufunga imipaka, ndetse turababwira ngo aho bazashakira gufungura, twebwe ntabwo twigeze dufunga. Ndetse n'ubu hari abava i Burundi bakaza hano, hari abantu bava hano bakajya i Burundi, hari abagenda na Rwanda sinzi niba ikijyayo, bagenda ariko hagati aho muri uko gushakisha twabana dute birenze ibi, birushijeho kuba byaba byiza, abantu baravugana, twe nta na rimwe tugize dushaka guturana kugira abaturanyi tutameranye neza, ariko bijya biraba n'ubu birahari, ariko muzakurikirane neza ntabwo byigeze biduturukaho na rimwe. Niyo mpamvu ndetse kugenda no kugaruka rimwe na rimwe, twe nta abantu aho bashakiye baraza, bashakiye baragenda. Nabo abaye impunzi niba duha za UNHCR cyangwa abandi bakorana n'impunzi bakaza bakavugana nabo, niba hari abumva bamaze kurambirwa ubuhunzi bashaka gusubira iwabo, twe tubaha UNHCR ikabatwara. Ntabwo twagumisha hano ashaka gutaha, n'ubundi yaje hano atari uko tubazanye, ahubwo ni uko bahuye n'ibibazo iwabo bagashaka kugira ngo baze babe hano. Nta kintu gishya rero kindi. All right. Thank you, Mr. President. Thank you very much.